Umugongo barawuhiye ngo niyo kuzongera kuzajya yigeza nkasimbuka. Reka bamuzanire agashati ashyireho. Ubwo rero muri make abo nabwiye baravuga ati wenda. Ese ko ubikuyemo iyo urekera? Ni ibyishimo. Azabyambarisha ku mwanya wabyo. Mu mwanya wawe. Ubwo gahunda yazikuye. Byabonetse gake. Ubwo rero bamaze kubinyambika, urumva ko umukobwa bahise bamujyana. Iyo bakwambitse biragaragara ko atakiri uwacu. Ubwo banyambitse n'iwabo w'umukobwa, mbona barabambitse, tubona ibintu birangiye gutya, turatashye. Rero ubwo ndebye rero kuba ngeze mu ikaritsiye, bazabona nambaye ingofero, bazavuga ko nayikuye, bazavuga ko nayiguze ngiye kugura ingofero y'abasaza, bazavuga ko nagizwe umusazwa n'iki. Ubu rero mwa bantu mwe, nanjye nateye indi ntambwe, nabaye umusaza. Umwanzi agafata byaye. Imana ishimwe abakecuru. Yakojejeho. Oya, babikoreye rimwe. Yakojejeho. Ubukwe bw'i Kigali bwa kizungu ni uko busigaye Cyane. Kuko ntabwo bagira umuco rero. Yakojejeho. Barabuze umuco uhari. Gusa gahunda izasubiraho ni iyawe, muzatureba. Yakoze. Utari iyawe. Ferensi, Ferensi, Ferensi. Bose we. Ni amahoro ariko.